Ya twatangiye agasizoni gashya kandi kacu ibintu iryo no hino ku isi ndakabazaniye aracyariro kimurandasi wa ntamaka nibutsa izi filime none ahantu ziri gusangwa na handi ni muri The New Innovation Group niho filime zacu guhera uyu munsi uzajya uzisanga filime za Rocky iza Sankara da Premier uzajya uzisanga muri The New Innovation Group ndakabatuye mwese agasizoni bakise ngo ni umugeni w'ikinyejana Bride of the Century nizo ni nziza cyane ati naragukunze ibitekerezo nta wundi ni wowe ati no matter the weather I die with you uko ryamera kose tuzipfanira ikinema okay The New Innovation Group nusanga izi filime ni kwa DJ Bwenge mu Gatenga niho wazisanga cyangwa se waba uri Nyarutarama ukazisanga kwa DJ Donatie muri Fantastic Studio abari za byumba no hirya yaho za Karuma ya kwa Rijun muri Sunrise Studio mu Gatsata mu Gatenga nanone ateganye na Eglise Vivante wasanga DJ Maurice akaziguha abagere mwese DJ Jackson muri Shalom Studio mu Gatenga DJ Jeff Kachiru kukazi kwa mazi nawe ari muri The New Innovation Group izi filime zacu wazibasangana DJ Rasta Robert muri Bright Image Studio ku Ntaraga DJ Sky P kicukiro Tropicana muri Hollywood Empire w'urusotsi nawe ari muri The New Innovation Group izi filime wazibasangana zacu Rocky kirabiranye murandasi wa Nabaka na Sankara da Premier episode ni ya mbere y'umugeni w'ikinyejana Sarongo DJ Sarongo Donatibe munsi ya station hari ateganye na station shiri nawe watumusangana DJ M Cardinali Kicukiro munsi ya Banque Populaire abari mu ntara n'abari ahandi hirya no hino nawe ushaka izi filime zikugeraho ziturutse muri The New Innovation Group uhamagara 072 87 31 3344 tukakugeraho Kidima nimero ni 072 87 31 3344 ugahamagariza nimero aho waba uherereye hose mu gihugu no hanze yacu filime bakahita bazikoherereza apana bya bindi ngo filime ngo zahagaze sinzi ngo umuntu yazihagaritse ntibibaho wanyuze muri The New Innovation Group ya episode ni ya mbere aracyari murandasi wa ntamaka Kidima ubu filime za Rocky za Sankara da Premier aho wazisanga ni kuri izo nimero kuri abo tukubwiye nta handi ushaka kwamamaza ikindi cyari cyose wahamagara Rocky 0786568331 0783587 ni Sankara ibintu birahari kadutangire nagutinda gasizoni kacu ibintu iryo no hino ku isi yari Kidima